aringize ahubwo ngo byaba byiza ari umugabo. Njye numva byaba byiza ari umugabo kubera ko ari umugabo kandi umugore agomba kumwumvira, yamwumviye akamwumvira akajya no gusenga. Buriya njyewe kubera ko abagabo kenshi aribo mutwe w'urugo kandi abagabo bakaba aribo baba bagiye nyine guhigira urugo, burya abagore kenshi tukunda kubona umwanya ugasanga ni twebwe turi kugaragara muri ibi bintu nyine byo gusenga cyane, ugasengera urugo. Abagabo rero akenshi ntago bakunda kubibonera umwanya kubera yuko baba bafite nyine n'izindi nshingano nyinshi mu rugo, akazi, ugasanga ntago babiboneye umwanya. Nk'urugero wenda ugahura n'umuntu ari mu buzima bw'imihanda nyine bwo gushakisha bw'ibyaha byibera mu byaha, mugahurira nko mu kabari, none wa muntu akaza guhinduka akajya mu bintu byo gusenga kandi wowe utarabyinjiramo bya bintu, ntabwo kukumvisha ko uyu muntu yakijijwe biragoranye cyane. Kumva ko yahindutse, kumva ko yahindutse, ukumva ko bya bindi yakoreraga hanze atazabikorera mu nzu y'Imana, ibyo bintu biba bigoranye. Sibye Imana yonyine gusa yaguha umutima wo kwihangana, umugabo yanataha n'urwo rushyiyaro gukubita ukabyihanganiramo, noneho akazajya agenda abona uko bwije n'uko bukeye imbuto ziguturukaho, koko ko ari iza Kristo, ko ari iza umuntu wakijijwe. Nongere mbasuhuze mwese abadukurikiye kuri AFRICANA TV, mbahaye ikaze muradukurikiye kandi no kuri wayeshatu AFRICANA post.com. Nitwa Nibishaka Jean Baptiste. Mukore subscribe, ndanabashimira namwe abamaze kuyikora kugira ngo mubone ibiganiro byacu umunsi ku munsi. AFRICANA TV tubafasha kwakira ubuzima bwa buri munsi tukabusangira kandi tukabubanamo. Uyu munsi rero nk'uko mubibona ndi kumwe n'umumama hano, Claudine yamfashije, ndakwakiriye Claudine. Ndabyishimiye. Uyu rero ni umwe dukunda kuganira, akaba ari umwe mu bakozi b'Imana bafite ubuhamya baduhaye bukomeye. Uyu munsi nongeye ndamutumiye kugira ngo tuganire ku kintu runaka cyangwa se ku cyo nateguye, ariko mbere y'uko tukiganira reka banze asenge hanyuma tubone tukinjiremo. Mana, twongeye kukubaha, turagushimiye cyane, turaguhimbaje ko twongeye kugaruka kuri iyi kamera turi amahoro. Abo twasize nabo tugasanga turi amahoro, bari amahoro. Nuhabwe icyubahiro mwami wanjye, Mana yanjye, ngushimiye ineza yawe, ngushimiye urukundo rwawe, ngushimiye kuri Imana igifata ijambo abantu bakabura ijambo, ngushimiye kuri se w'umwami wacu Yesu Kristo, ndagushimiye Data wa twese, tangirana natwe uze gusozanya natwe kubwo urukundo dukunda, kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe. Abadukurikiranye Mana nabo ubagirire neza, Mana baze, Mana nyagura ku ngoma bakurikirane ubu buhamya n'iki kiganiro tugiye kugirana. Izina ryawe rishimwe kandi rishyirwe hejuru ni mu izina rya Yesu, amen. Claudine rero ndakwakira, uyu munsi nateguye kuganira ku ngingo ijyanye n'uruhare rwo gusenga hagati y'umuryango, hagati y'umugabo n'umugore, uruhare rwo gusenga mu kubaka urugo, icyo bibafashije, icyo bibamariye, hanyuma tuze kureba urugo rusenga n'urudasenga itandukaniro ryarwo. Kaduhere kuri iki cya mbere kijyanye n'uruhare, akamaro ko kuba mu rugo basenga, harya ari umugabo wenyine cyangwa umugabo wenyine, tubwire kuri icyo kintu. Iyo mu rugo basenga cyane cyane aheshi nagiye mbona, usanga umugabo akijijwe cyangwa se umugore ari we ukijijwe, cyangwa se ugasanga bose barakijijwe. Ariko ahantu bijya bikunda kugorana cyane ni kuba umuntu umwe mu rugo akijijwe, nibyo njya mbona bikunda kuzamo imbogamizi, ugasanga umwe ntabwo abikunze, ugasanga harimo urugamba, ugasanga nyine harimo urugamba mu rugo. Ariko cyane cyane iyo bibaye byiza akaba umumama ari gusenga mu rugo, birushirizaho kuba byiza cyane. Naringize ahubwo ngo byaba byiza ari umugabo. Njye numva byaba byiza ari umugabo kubera ko ari umugabo kandi umugore agomba kumwumvira, yamwumviye akamwumvira akajya no gusenga. Buriya njyewe kubera ko abagabo kenshi aribo mutwe w'urugo, kandi abagabo bakaba aribo baba bagiye nyine guhigira urugo, burya abagore kenshi tukunda kubona umwanya, ugasanga ni twebwe turi kugaragara muri ibi bintu nyine byo gusenga cyane, ugasengera urugo. Abagabo rero akenshi ntago bakunda kubibonera umwanya kubera yuko baba bafite nyine n'izindi nshingano nyinshi mu rugo, akazi, ugasanga ntago babiboneye umwanya. Rero naje gusanga umugore usenga mu rugo aba ari umuntu ukomeye cyane. Iyo umugore asenga umugabo adasenga,
bitewe n'imbuto umugore yera, bitewe n'imico n'imyifatire y'uwo mugore, bituma n'umugabo agenda agira impinduka, nawe akisanga yagiye mu bintu byo gusenga. Ubundi biba byatewe n'iki kugira ngo be guhuriza hamwe? Umugabo n'umugore bagombye guhuza, bigenda bite kugira ngo be guhuriza hamwe bumvikane ko bose bagomba kujya gusenga? Muri ubu buzima tubamo bwa buri munsi, hari igihe nk'urugero, hari igihe umushakana n'umugabo ugasanga muhuriye nko muri umujyi wa Kigali, mugahita nyine mucakiranira I Kigali, noneho umwe adasenga cyangwa se mwese mutanasenga, njya nkunda kubibona kenshi na kenshi, ugasanga ntago mwese musenga, noneho mwamara kubana mukabana nyine no mu buryo budaciye imbere y'Imana, noneho mwarangiza mugasa nka navuga ngo mwishyingiye, noneho mwamara kwishyingira wa mudamu wenda akamenyana n'abandi badamu basenga, ugasanga yinjiye mu bintu byo gusenga, ariko umugabo atarabyumva ataranabikura nyine ngo abikikire, aho ngaho niho nasanze nyine bikunda kuba kenshi na kenshi, ugasanga rero habayeho kutumvikana rimwe na rimwe, umwe ntabyemere undi akabyemera, ariko hamwe no gusenga nyine umugudama akagumiza asenga Imana, agasengera umutware Imana, ugasangira muhinduye imuzanye mu bintu byo gusenga nawe. Ariko hari n'abagabo basenga, hari n'abagabo basenga abagore babyanze, ugasanga umugabo arakutiriza ahora mu rusengero umugore atabikozwa, byo ntibibaho? Nabyo bibaho, ndabizi, njya mpura nabo, ugasanga nyine hari igihe n'umugore aba yarabaye nko mu bintu byo gusenga, noneho ugasanga agiye ahura n'ibintu bimukomeretsa, nk'abantu b'abakozi b'Imana hari igihe abenshi ujya kumva ngo umukozi w'Imana yaransengeye, yarankomerekeje, bakagenda baguha n'ingero, noneho ukumva rimwe na rimwe ntabwo nabwira umuntu ngo ave mu bintu byo gusenga, sinabwira n'umuntu ngo ave mu ntambara, ntabwo intambara zagukura ku byizerwa cyangwa ngo bitume udasenga. Yesu yahuye n'intambara zikomeye cyane, ntabwo zari intambara yahuye nazo, ntabwo zari gutuma avuga ngo aba bantu ntago mbacunguye cyangwa se reka nigumire mu ijuru, ntago aba bantu nzaza kubacungura ku bw'ibyaha byacu. Intambara rero nizo zituma tuba abo turi bubu ngubu. Uciye mu ntambara kenshi uvamo umuntu w'agaciro cyangwa ukavamo umuntu ukomeye. Ibyo rero iyo bibayeho gutyo haza kubaho kutagira kwihangana rimwe na rimwe, ugasanga nk'umubyeyi ntafite kwihangana, ariko ugasanga umugabo afite kwihangana no guca bugufi. Hari abantu batagira guca bugufi, batagira no kwihangana, cyangwa batagira kwakira ibintu byose uko bije, ariko hari n'abantu nyine bagira kwakira ibintu, umuntu ikintu cyose kimubayeho hagahita yumva aragikuye aracyakiriye. Birumvikana. Hanyuma hari abagabo badasenga bitwaje urwikekwe rushobora kuba rwabavuga ati umugore wanjye nubwo yagiye gusenga simbyizeye neza, yagiye gusenga yaragiye baramutwaye abandi bagore baramushutse, ibintu nk'ibyo byo ntisi ikibazo. Ibyo nyine ni za confidence abantu babishyizemo, ni ikibazo. Hari igihe nyine habaho, ubwo navuga ngo ni kubaho ikintu bita gufuha, ugafuhira umuntu. Icyo gihe navuze ngo hari igihe muba mwarahuriye nyine Kigali, nk'urugero wenda ugahura n'umuntu ari mu buzima bw'imihanda nyine bwo gushakisha bw'ibyaha, byibera mu byaha, mugahurira nko mu kabari, none wa muntu akaza guhinduka akajya mu bintu byo gusenga kandi wowe utarabyinjiramo bya bintu, ntabwo kukumvisha ko uyu muntu yakizijwe biragoranye cyane, kumva ko yahindutse, ukumva ko bya bindi yakoreraga hanze atazabikorera mu nzu y'Imana, ibyo bintu biba bigoranye. Si ibyo Imana yonyine gusa yaguha umutima wo kwihangana, umugabo yanataha n'urwo rushyiyaro gukubita ukabyihanganiramo, noneho akazajya agenda abona uko bwije n'uko bukeye imbuto ziguturukaho, koko ko ari iza Kristo, ko ari iz'umuntu wakijijwe. Hanyuma hakaba hano ikindi kibazo nanone kivuga uko itorero ry'Imana rigenda rikura ryaguka bijyanye n'ikoranabuhanga, ariko n'abantu bagenda bahinduka, ugasanga hari bamwe mu bakozi b'Imana bashobora guhemuka, yahemuka cyangwa yacumura bikaba byagusha abandi bantu, akavuga ati dore na hariya. Ibyo ni bya bindi bavuga ngo abumwe agatukisha bose, umukobwa bumwe agatukisha bose, ugasanga nyine umuntu asanzwe ari umukozi w'Imana, ejahuye n'umuntu
akoze nyine ibintu bitaguye gukorwa cyangwa ari muri korali cyangwa ari muri korali akakora nk'ibintu bidakwiye gukorwa yarangiza nyine agafata abantu bose akabashyira mu gatebo kamwe na wa muntu kandi abantu bose batari mu gatebo kamwe yabirumvikana rero ni urugamba rukomeye ariyo mpamvu twifashishije uyu mudamu kugira ngo tuganire byinshi biba ku bagore iyo bagiye mu masengesho bahura nabyo harimo noneho naho twagiye twumva usanga icyo bita kwitanga cyangwa se gutura ituro riremereye ugasanga umugore yafashe icyemezo twigira twagiye twumva aho umugore batanga imodoka umugore agatanga sheke y'amafaranga menshi muri bandi bafite imitungo ibi byo bibona gute atabyumvikanyeho n'umugabo biriya ukuntu nabibona hari ukuntu hari abantu bagira amarangamutima hari abantu bagira amarangamutima nanjye muri abo bantu mbamo bagira amarangamutima hari igihe umuntu yigisha nko ku ijambo ry'Imana bitewe n'ubuzima waciyemo ukumva gukoza ahantu pe noneho wowe ukisanga ikintu wenda reka ntange nk'urugero hari umunsi umwe twari turi gusenga mu rusengero urumva ngiye nari mfite icyumba cy'amasengesho yego noneho baravuga ati dushyiraho umwanya wo kwitanga kugira ngo tubone nk'imikeka yo kujya twicaraho nyine muri icyo cyumba cy'amasengesho urumva hari umuhanuzi arabwirizana nahanura kandi ibintu rwose wumva nyine ko ari byo hari igihe umuntu aguhanurira ukumva ibintu akubwiye rwose nibyo ari kurasa ku ntego y'ubuzima bwawe noneho umwana w'umukobwa yarahagurutse vuba na vuba ahita avuga ngo nge nemeye ngo imikeka icumi atitaye kuyumukeka ugura noneho ngaho ibaze umukeka munini ugura ibihumbi makumyabiri ibihumbi makumyabiri urumva imikeka icumi ni ibihumbi magana abiri noneho umuntu twari turi kumwe arambwira ngo uriya mukobwa nubwo yitanze afashe umwanzuro atabitekerejeho kandi koko uko byagenze twarahagurutse muri cya gihe nyine cyo gusohoza amasengesho tuza kujya muri biro ku ruhande turaganira aravuga ngo niyemeje ibintu ntazashobora nzatanga imikeka itatu yego kandi yari yavuze imikeka icumi mu ruhame rw'abantu hari ukuntu rero umuntu abwiriza ukagira omosiyo cyangwa se amarangamutima ukisanga ukoze ikintu nawe ukicuza nyuma ati iki kintu ngikoze gute bigenze gute ndabisobanura gute n'umugabo kandi kujya gusobanurira umugabo ngo imodoka wayitanze ni ibintu nawe uri umugabo wanjye nje nkabigusobanura ntago wabasha kubyumva icyo kintu ntabwo nyine umwe abasha kugikurura icyakora wenda mwese mukijijwe musenga muri no muri ayo materaniro mwajyanye umugabo wenda ashobora kubikavaringa akavuga ati iki kintu kuko nanjye Imana nayumvise ariko se ni gute umuntu yivire no mukabari yinkwira agacupa ageze mu rugo ukamubwira ngo ya amafaranga naguhaye yo guhahisha ya amafaranga wampaye ngo nzajyane kuri banki bitanze mu rusengero nkuramo ibihumbi ijana ndabitanga kugira ngo umugabo azajye kubyuma ni hahandi usanga amakimbirane ugasanga bararwanye ugasanga havuyemo ibintu birebire ataba abakozi b'Imana n'abajura ugasanga abakozi b'Imana twese duhise tuba abajura yego aha hanyuma tugana hafi ku musozo uyu munsi ntabwo tuganira ibintu byinshi ingaruka zishobora kubaho noneho mu rugo kuko twatanye ikiganiro cyacu iyo aba bantu batabashije kumvikana ku kijyanye no gusenga mu rugo icyerekezo cyarwo mu gihe kiri imbere iyo byanze burundu umwe akagundira gusenga undi akagundira kumubuza n'izihe ngaruka zishobora kubaho ngiye ngaruka nagiye mbona ku bantu batumvikanye ku bintu byo gusenga habaho gutandukana umwe akajya ukwe n'undi akajya ukwe noneho wa undi wahisemo gusenga agasenga Imana ikamucira izindi nzira Imana igihe umuntu andi mahirwe ya kabiri umugabo nawe agaca inzira ziwe ubu buzima turimo bwa none ni ubuzima bwo kubaho umuntu asenga ntabwo ari ubuzima bwo kubaho umuntu adasenga ntabwo niyo umuntu yaba afite etage niyo umuntu yaba afite ibintu byinshi by'agaciro ariko ibyo bintu bitarimo gusenga Imana bitarimo kubaha Imana nta kintu ibyo bintu biba bivuze hari igihe birangira ngewe nzi nk'umuntu wavuze ngo ibintu byo gusenga birambitse hasi akurikiye umugabo w'umukire biza kurangira bya bintu yari yarashatse yararuhiye umugabo babiteza cyamunara basubira hasi hasuzugure wa muntu agaruka gushaka Imana kandi yari yarayisize yego hanyuma katugaruke ku kamaro k'icyumba cy'amasengesho ku muntu usenga ubundi icyumba cy'amasengesho gifasha iki
umuntu ni ryari akiyambaza wenda ubu ngubu ntabwo ibyumba by'amasengesho muri iminsi nyine biriho kubera ko bitemewe ariko ibyumba by'amasengesho byarafashaga cyane hari abantu benshi babibohokiragamo ibyumba by'amasengesho bakaza barushye bakaza baremerewe bakaza usanga abantu benshi cyane basenga mu byumba by'amasengesho ari abantu baba bafite intambara nko mu rugo nk'abana b'abakobwa bahura n'ihohoterwa nyine yaza yasenga kubera ko mu byumba by'amasengesho haba harimo abantu batandukanye b'ingeri zose abisilamu abagaturika ingeri zose z'abantu noneho harimo n'abahanuzi benshi muri ibyo byumba by'amasengesho umuntu agataha yamaze kuruhuka mu mutima we kandi mu byumba by'amasengesho si nk'amateraniro yo ku cyumweru ntabwo wakinjira mu cyumba cy'amasengesho wagiye gusenga ngo winjire mu kitunganyije bisaba guca ku gikarabiro ukabanza kwitunganya ukabona kuza kwinjira mu cyumba cy'amasengesho kugira ngo nk'uko Imana ataza kumanukira aho hantu hakaza kugaragaramo ibyaha ugasanga wenda uri n'umugore waciye n'umugabo inyuma ugasanga habayeho kutikontorora hari igihe haba ari nk'abahanuzi bakira abana mu buryo bw'umwuka akantu kose abonye agahita agashyira ku karubanda ugasanga abo mwazanye wenda ababyeyi mwazanye bo muri karitsiye bahise bumva ka kantu baragacyuye ugasanga binanone bibya izindi ntambara biragusenyeye ariko nanone ibyumba by'amasengesho pe birafasha bituma abantu babohoka bituma nabantu natwe twese twagiye dukizwa duhereye mu byumba by'amasengesho bituma umuntu ahakirizwa akahambarira izindi imbaraga hagenda baho n'ubuteka mutwe mu bijyanye no gusenga abishushanya Yesu yarabivuze ati ibirura bizaza mu ntama ibirura bizaza mu ntama ni gute umuntu yamenya neza icyumba cy'amasengesho nyakuri cyujuje ubuziranenge adashobora guhuriramo n'ikibazo ibyo ngibyo ni umwuka w'Imana wabisobanura ukura he umwuka w'Imana Imana yakugenderera buriya umwuka ya agenzura ibintu byose yakwereka hari n'igihe wajya no gusengera n'ahantu karota ushobora wenda ariko kuba udafite n'impano zo kurota ariko buriya ahantu hari umwuka w'Imana yo ahantu hari umwuka w'Imana urabimenya ko aho hantu hari umwuka ubibwirwa n'iki ububona nyine abantu b'Imana ntabwo reka nkubwire abantu bakoresha izindi mbaraga byanze bikunze urabibona ntabwo abantu basenga Imana mukuri no mu mwuka uyuciye ku gikarabiro ukajya ku gikarabiro ukajya gusenga umuntu mugahuzwa no gusenga gusa kuva mu gitondo kugera ku mugoroba muri gusenga Yesu watubambiwe ku musaraba igorogota muhamagara izina rya Yesu nta kindi kintu mwigeze musenga mukavuga ati ni izina ry'Imana data wa twese umwana n'umwana n'umwuka wera mugasenga iryo sengesho mwarangiza nta muntu wigeze wakamaturoye icyo ni icyambere sibyo nimba uje gusenga ahantu bwa mbere ukaza gusenga ahantu bwa kabiri ukabona imirimo n'ibitangaza birakoreka ukabona umugabo wari wananiwe guhaha mu rugo cyangwa urugo rwari rwaranze guhinduka ibintu biragenda bihinduka mu by'ukuri ahantu wavuga ngo hari ahantu nta mwuka w'Imana uhari ni gute mu cyumba cy'amasengesho waje gusenga ntigeze nkubwira ngo zana amaturo yawe nkwakira amaturo mu rusengero nkwaka icyo cya cumi ari uku gusengera gusa tugasengwa tugasoza tugataha ahantu wavuga ngo aho hantu nta mwuka w'Imana uhari gute kereka nyine babandi bavuga nyine barabivanga ukishingira icyo cyumba ufite ikindi kintu ushaka arinda mushaka abantu bakaza barushye mu cyumba haza abantu barushye haza abantu baremerewe haza abantu bafite ibibazo haza abantu bakeneye gutabarwa n'Imana ntabwo haza abantu bafite amafaranga abantu bafite amafaranga bajya mu nsengero zikomeye kwa baminyoni kwa bagitwaza n'ahandi hakomeye niho baba bicaye nta muntu ufite none se nkubeshye ntago abantu baza mu cyumba ni abantu baba barushye baremerewe baba bakeneye gutaba ubutabazi bw'Imana ntabwo ari abantu baba bagiye kwakwa amaturo ibya cumi oya dusoza ari abagabo ari n'abagore abagaragara mu byumba by'amasengesho ku bwinshi ni abahe ku bwinshi ni abadamu kubera iki n'abakobwa nibo akenshi usanga aribo bafite uburushyi bwinshi cyangwa umubabaro mwinshi niko navuga ukabona nibo bashishikariye nyine gusenga cyane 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 usanga aribo bafite ibikomere byinshi baba baraciyemo barushye banemerewe n'abagabo nyine harimo ababa bafite nyine kuruha nabo bakaza hari n'ababa baje kwishakira Imana gusa baramaramaje gukorera Imana bakumva ko bagomba gusenga nyine nta kindi ubuzima bwabo baramaze kubushyira mu Mana nta kindi ubwo rero akeshi na keshi na wa mwanya nakubwiye abagabo ntago bakunda kubona umwanya kandi ni mu mibyizi byumba bikunda kuba ugasanga
haje abadamu birirwa mu rugo badafite akazi ugasanga nyine akeshi ni rwo rubyiruko n'abakobwa nibo bibereye muri cya cyumba. Urakoze cyane Claudine rero n'abari badukurikiye kwitabira ikiganiro cyacu turagushimiye. Imana iguhe umugisha. Dusoza n'isengesho n'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Mana data wa twese twongeye kukubaha no kugushima no kuguhimbaza tukweretse iki kiganiro kubagiye kugikurikirana cyongere kibubake mu izina rya Yesu Kristo ugaruke ku bantu bawe uhindura abantu bawe ubagirire neza kandi Mana abasenyutse wongera ububake kandi bubakike abafite ingozi ubakiye kumanegeka izo nguzubake mu izina rya Yesu Kristo ibyasenyutse wongere ubyubake kuko witwa Imana ishoboye byose nyemerera Kristo abantu barananiwe kandi abantu bararushye baruhijwe Mana n'imisi n'ibihe nyemerera Kristo abantu bari kwizenguruka uko bwije nuko bukeye wongere Kristo wubake ubuzima bw'abantu data wa twese kuko uri mwiza kandi ushoboye byose kora iby'imbaraga ugere mu ngo dore satani yasabye ingo yahagurukiye mu ngo ugere Imana nyagura ku ngoma muri iki gihugu gituyemo isi yose dukurikiye wongere wubake ingo z'ababyeyi wubake abagabo usa n'imitima y'abagabo yasenyutse usa n'imitima y'abagore yasenyutse usa n'imitima y'abakobwa n'urubyiruko yasenyutse wongere Kristo urambura amaboko yawe meza uku kwezi kwa 10